bon clan. Man, hanje we. Jesus is Lord. Urabizi nawe ukwezi kwa kangahe ukwaga bouncer nini ni bouncer bomba clan bosi rero none urashaka tubigenze gute nagira kwa kwezi kwa kane rwose ukunyishure kabisa kuko ndashaka kujya home ugize ngo eh cyagiye bitunguru se wabiri nda guhekenya bitunguru nese boss ntabwo bizi ko nkunda gusura ugize ngo nyine niyo mpamvu ejo bundi nge n'umugore twari turyamye tujya kumva mu gikari wibagiwe ko ari wowe wajya muri za gym muri gym nakoze ikosa ryo kudakura mama amabawu ugize ngo ibonsa wowe dora kaba ako gafate ugize ngo Nuko wanciye make bibiri ku kwezi. Ni meshi kujuhanagura inkweto mazuhanagura inkweto. Yesu. Jesus is Lord. Guhanagura inkweto birimo. Uri bounce. Bounce ushatse navuga ati hena unama mazu huna. Tambi ugize ngo Uriyashikabere giye umukire numva bavuga. Ugize ngo na bonsa we. Eh. Bomba clan. Oh shit. Ariko abakire bari yongoza. Ngabura ni ko bagira bonsa. Ugize ngo. Eh, kandebe nimba kabere giye umuherwe numva bavuga nimba hari ikintu ashobora kumarira. Akurusha amashuri wacyo ugize ngo subiramo numve akurusha amashuri uyitwa nde ngayahandi ngayahandi Yesu Yesu we Jesus is Lord Yesu uyu muni nzara yari nitwayishobora njya kuza n'icyaha Bomba clan.